Yeah, now I'm busy with our moons. Ego. Kusamono since. Nimbuje kunda kwicana nibiganira bica kuri Musana TV ushobora kuba wenda wabo muzi. Ushobora? Eh. Kanegereze iyo surprise mpitiye ndewe ko wenda bishobora kuba byampira. Biraye bizyana niba marasa kabisa. Kameraman. Wow, hagurutsa kamera kugira ngo oya ishira motari nyine. Ishira motari. Oya motari twavuganye nta kibazo. Mota. Uri kumwe musika. Reka banze. Reka ngwikaze mu kiganiro mwa. Kangwi. Asi bwanjeje umusa. Jipe fa ishuri mu mana, fa ishuri mu. Fa ishuri. Ungore se jipe fa ishuri mu. No sinya surprise ma. Jewe nsamure kamera yanje. Ngambwira bimwe. Sumvise. Yego. Sinitonda. Keti. Bakunzi bacu mumbabare rwose nge cyo mbisabira n'ese koko abantu bantu basa Keti nako wambwiraga ko mwasubiranye nako wambwiraga ko mwasubiranye nako wambwiraga ko mwasubiranye none nakubeshye n'uwambwiraga ko muri mu rukundo mana n'ese uko aje araka woyiza bukubita Reka uyu munsi twongere tubaho ikaze mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwe mukunda gucana ibiganiro byacu kuri Musana TV ngende Emmy Atamanu uyu munsi nanone turi kumwe na Kate ikaze mu kiganiro mbandabunze n'umugabo cyane rwose urangunzi sinzi nago mbacha kubyumvisha yego nyine byari rukundo rubarura ryoshye nta mbuse muri kumwe cyane nako mukiri kumwe turi kumwe njye mbona umeze nk'akantu kakarara oya yego umbona uko ntari niko nabivuga yego wa munsi rero mutashe mu rugo byagenze gute ba munsi twagezeho nyine birongera bigorora akantu hagatotsi mukuntu ariko nyine bitubyongera birakemuka byongera kemuka ntabwo mperuka kuvugana nawe narategeje ndavuga ati wenda nzamvugisha ariko ndibaza ntise mu buzima bwanyu biteye gute wazongera nka guhamagara ukaza mu kiganiro cyane nawe tukaganira tukumva nyine ukuntu ibintu byaba bimeze ikaze nanone mu kiganiro cyacu ya reka namwe tubaho ikaze mwebwe cyangwa we ugifungura kino kiganiro kuri Musana TV reka nkubwire ko turi kumwe na Kate nimba utararebye ikiganiro kiwe cya mbere wasubira inyuma mu biganiro bya Musana byamanje ukamanza ukacyitegereza ukareba we uko we n'umugabo we ukuntu bari babanye reka mbabwire ko sho zose ugomba kujya uzikurikirana hano kuri Musana TV kora sub ubundi ukandi no kukazogera cyangwa icyo bita notification kugira ngo ugikomeza kubona ibiganiro byacu binyura kuri Musana TV Kate urugo ruraryoshye nta kibazo kirimo aha ibintu bimeze neza cyane uraha hasi ubu murahagwa amafaranga turahaha cyane na bimbya gasigane nyine nagukoraga surprise iyo ntebe hari undi muntu nshaka kuguhuza nawe hari umustari wansabye ko kashaka yuko muzahura mu kiganiro mukicara mukaganira ninde nago amubwira nkamenya mbere ukagera oya ari cyo bita surprise konba bitanimwe mwose kwita muri surprise kano kayi ariko nanone utabishaka intebe twayikura tukiganira nge nayo intebe itari tsutikureho ko numva twayikura hose ntari ngayikureho ugaruke mu kiganiro ego yikureho itereke ku ruhande oya kanemere ntungurwe jewe nje kiza nuko numva wayikura oya rekanemere ntungurwe nta kibazo uguranye muri surprise buriye kuna ma surprise urugo rumeze gute rero urugo rumeze neza cyane nta kibazo Nugo rumeze neza cyane nta kibazo. Mutubaze uri kubona muri iyi minsi tugiye tubimeze gute cyaduteye nka gute. Utwo tubazo nyine n'utuntu tuba ako kanya ariko nyine bikamwa ko tugomba kuturangira. Bintu bikagenda neza. Nka gute se utwo tubazo ubundi dutangira gute tuza gute nawe waba udutera cyangwa ni jibe waba uri kudutera. Erega ubure nazi bana zitakumanya amahembe. Yego. Yego ni ibintu byumvikana kuko mugani singe aho uzanye twakuze tubisanga. Eh mwakoze mu bisanga. Yego ubwo iyo bigenze gutyo ngo mu rugo byacitse bipfa kuba yemeje kubaka nyine nanjye nagiye nzi kinjyanye nibaza igituma nyine anjyana ziriya njye nkunda kwisekera iyo abantu bambwira ngo barabana ngo barakundana iyo bana mpita nisekera nkahita mvuga ni sinzi ukuntu ibintu byameze ubu ngubu ngiye guhamagara ese wabandi ukambwira mbere y'uko uhamagara ugiye guhamagara ese ubundi wabyihorera
urumva nakugiranga surprise ariko burangiye ngo ndusurprise buraho ngiye nkunda kureba ukuntu abantu ukuntu baba babibanyemo ubuzima baba barimo ukuntu baba batekereza ukuntu ibintu baba bigenda nibyo bintu ngiye mba nishakira buri okay sinzi nyine ubwo kandijanye ndiri umuntu ugiye guhamagara uko nyine nanjye niteguye kumwakira gute gute niteguye kumwakira kabisa Ewa no nyo cyaje natangajwe n'ukuntu wari wicaye hano wapfukamye uvuza induru ugira ibiki wasaze Ewa byakurenze ibiki n'ibiki Ewa ndavuga ati se no musista Allo Mwiriwe neza Eh mukomere cyane Kuri twese ariko nubwo nyifurijemo ntarawugeramo ari gihe watuma mpfa muri iyo matsa rero kankumbwira hahandi njya nkorera ibiganiro urahazi nta kuntu se wafata akamo tukahagera vuba vuba tukicara tukaganira uko ari nshaka kukubaza niho ndi Oya ni ibisanzwe we ngwino ngwino twicare tuganire harakantu nshaka kukubaza unsubize nyine kwa bakunzi bacu ko ni musana barambwiye ngo nzaguhamagara none mu kiganiro ngo ngira akantu nkubaze hari umuntu uri hanze watwandikiye ngashaka kukubaza ko kantu ngwino ngwino tebuka fata akamoto tebuka uyu muntu rero ni umukunzi wanjye wamugese ko udashaka ibintu bya surprise Jena ise mbyora ndavuga nti ikintu cyambere reka njyewe ndahamagara umuntu w'umukunzi wacu aze ni ndanyiza kino kiganiro cyawe nawe tuze kuza kugirana ikiganiro twicare tugane Ndamuzi se Ndamuzi Ya nago mbizi ko wabo muzi Ego gusa umuntu sinzi Nimba ujye kunda kwicarana ibiganiro bica kuri Musana TV ushobora kuba wenda wabo muzi Ushobora Eh kanegereze iyo surprise mfitiye ndebe ko wenda bishobora kuba byampira birahe bizuyane bibamarasa kabisa kameraman wahagurutsa kamera kugira ngo utwerekanire umutumirwa wacu ewe wantu giye kuza muri no show twite tumuhanika waratse twamika se mu kiganiro ndi mu kicano mu kaganire no mutumirwa nyine tu shamba afite amazi moto yaje si moto se singiye reka wowe icaranye njye kumukuzanira mu kiganiro Wino mu kiganiro nyine parika ho mota parika parika ho tazazana ingwe mu muye ikaze mu kiganiro marimo pro ye go bimeze ni fresh man ewa twa dukumburanye mwana ewa ase bundi reka manje nkubaze oya buretse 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 ariko subuze ovuga ishira motari nyine ishira motari oya motari twavuganye nta kibazo mota uri kumwe mu sika reka mbanze reka ngwikaze mu kiganiro mwana kangwi As bon jazz du musa. Je peux faire jouer mon mari, faire jouer mon. Faire jouer. On va se jouer. Non, c'est une surprise, man. Même moi, c'est moi. Man, bro, je ne sais plus où il est, man. Bon, on a déjà surprise, man. Guhera imunsi nyo turangiza. Kubera iki? Surprise man. Ugiye ukaneza umuntu huyu guyu man. Wamemukiye. Man, nge umuntu wamemukiye man, bro. Uyu muntu ari mu kigano uvuga ko mukundana. Oya man. Nge uyu musista man ari kunyishamo birenze. Wabonye satani kunishe mu bantu uyu musista niko ari kunkorera ufite ubundi kuburyo uzomirika mu bantu mana umva keti mbabarira nazamura daimoni mu yizamure nanyi yizamure je mani ariko ase wundi bimeze ngo kubyanyu na kuntu uyu mu yesa mana uzikanye ngo reka nkubwiye nyine ikibazo cyanjye mana ni gutumeneza daimoni shaitwani nkingi musense nkuyu ubusize nako twako daimoni imbere yawe Eh? Mana we ji. Ji boy. Jewe. Ya man. Ya bari bako kuno buje kumenera miko. Nka kibintu buri gukora. Ji laba nk'ibintu buri gukora. Nka kibintu buri. Asa ji bore tsi bintu byo kurwana. Jewe zibintu ya nkore iyo. Asa ni ibiki? Kutabivuga. Kutabivuga kugura ibintu byo kurwana. Jewe. Serere nanje. Jewe mugize gute. Jewe murabizi. Zamure kamera. Ndakuba. Zamure kamera. Nanje serere. Okay, zamu. Emi. Jewe datumuri kora ka. Emi. Jewe nzamure kamera yanje. Ngambwira bimeze. Sumvise. Yego. Sinitonda. Bimeze yego. Keti. Ubayiki? Nongere kunkora. Keti. Bakunzi bacu mumbabarire rwose nje kintu mbisabira. Nanze ko kwano abantu basa. Keti.
ntago wambwiraga ko mwasubiranye ntago wambwiraga ko mwasubiranye ntago wambwiraga ko mwasubiranye none nakubeshye ntiwambwiraga ko muri mu rukundo mana mwese ukaje araka woyiza bukubite n'ubukorje akumanuza ibintu asheje budi kibazo cyanjye teye gute mbara umbwiza ukuri ehe mbwiza ukuri nabakunzi bacu badukurikirana bose babyumve ko kwifuna ibintu byinshi wowe uri muzima kete uri muzima ntago mwatangira rya joro uri muzima ntago mwatangiye kwemwe ko mwatahanye Shamana yanjye kuko mana motari wamwishye cyangwa ntago wamwishye motari namwishye nje yakubwiye wasanga nawe atari jewe jewe keti ke wakoze ke waramemukiye ase wembira nyine kugufa umva njye nkubwira ikibazo cyo jaro ntago mwatahanye twaratahanye keti mumaze gutahanye amaze gusaba imbabazi mbona akabaye intama yego sibyo yego mani bro numuntu wese yagusabye imbabazi urabyumva ariko keti ikintu yankoreye yego Keti twararanye ijoro. Njewe tunyura hana tugura icyo kunywa. Sibyo? Icyo nkwa arakizi nkunda. Yego. Nawe mugurira ibyo akunda. Sibyo? Yego. Njewe dore ikintu cyashe kuba bro. Sibyo? Twese turabajama. Sibyo? Baravugure bahara muri kamera kugira abantu bose babyumve. Twese turabajama. Ikintu cyashe kubaho. Yego. Keti uyu nguyu. Yego. Diamond. Ako Keti. Uri kwigira gutyo nkaho uri muzima. Mwishure se nanjye. Uri kwigira gutyo. Urumva njewe impamvu umujinya mwufite. Oh yawe nongo rutoki. Byarambabaje. Urumva? Yego. Uyu nguyu Keti. Eh. Ndangije ibyo kunywa twa cyagiye amara kunsaba imbabazi kwa yagiye nyine nk'abantu biyunze. Dufata ibyo kunywa dukunda twese nk'abantu bakuru twese. Buretse. Buretse ke buretse. Katumuhijamo. Keti Keti mbabari. Utazamura amahanga mutima njye nkakuzamura mbara umbwiza ukuri urumva rata yego noneho ndangije uyu mukobwa tunyura ahantu tugura akantu ko kunywa ibyo nkwa arabizi nkunda nawe ndetse ibyanywa ndabizi tunyura ahantu turabigura sha ase kuri kwirwa muri ibyo ndiyo kavutavuga ndangije njyewe tumaze kubigura tugenda turararana nyamukobwa nkuyu Nibwo nongeye kumubona ahubwo Imana iguha umugisha. Yarajya aransambura. Urumva? Ibyo namuguriye anywa. Aseke ari amarira wirizaga. Upfuka makuriya nibyo ngona. Yingona. Nabugona nabwo. Ubuhe byagenze. Twaratashyira munsi tuvana hano. Yego. Sinamaze n'umunsi umwe. Tongera kurwana. Wiza n'umujinya. Oya ikofi. Oya buretse buretse. Nankoraho nje. Niyongera kunkoro gato. Nange ntago ntago ndi butuze. Eh. Simbiguseranyije hano ndatamumaze gutaha nyigire mbarumbiza ukuri namaze iminsi igeze muri ibiri yego twumvikana ibintu runaka ntavugira imbere y'abantu n'umuntu nubaha yego niyabinyuzuriza ubwo naye mukutabyuza kwiwe mbona nyine ntago azabyiza n'umundi ntago ndindiriye ntacyo nyiramiye nkore ibyanjye ndigenda buretse he oya buretse kanjye mu muhagati kanjye mu gahunda namukoreye oya kanjye mu muhagati eh kambe rubitire ibiki nagukoreye ehe sindi kiwa nkoreye ukore buretse badetse yewe yanjye yarakurongoye ese ku ndongo rya bihagije yakoze iby'abagabo uri kumva ngise ngiye nshaka kurongorwa gusa zibe oya nyine mbwire ese ni kiya kintu washakaga mani gerera mu rongo mukubita posterin Pasenge ninde bakwa nanu shushoboye. Usebye ko nge menera bayiburayi. Ako bundi bayo bakase. Oya mani je kurongura ntago arivyo biri mu muhano. Je kurongura ntago biri mu muhano je. Jibe buretse ratarate mwibarize. Kamwibarize rero. Je kokomba nagise. Ariko mani kamera ama mpera hasi ku mwana ukona hagaze. Komba nagise mu. Mera ku mwana washana hagaze. Mbaro zamure umunza muri renesha. Twereka abakunzi. Niwongere kugira gute kunkora abakunzi bacu. Kuko nanjye none ntanyongera kunkora gato. Urasa hasi bundi. Gutes akusha muri mu biki mwana muri mu kwangira kutunika ayo yego yego n'ubushenge mwana abara n'ito muntu we barure nkaba kuri ibintu byo bawi karuka mwana mwana se karuka mu kiganiro mwana akusha baba yesere baba bare n'ito muntu mwana se ukunda banku suruki mwana
Nu am mai nici chiar nu am vrut să mă schimb.